isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanira n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini imbere yo gutanga amasomo mujye abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba rero utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ry'uko yuko ibyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge impamvu hari abantu babaga ba mbere mu mashuri asanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye akaba abandi babaga ba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere tekereza ko yize amasomo menshi y'umwarimu w'ubuzima yatabarutse bamugereranya n'inzu y'ibitabihiye iyo bavuga ngo umusaza utabarutse n'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo igihe kimwe mu ishyamba impongo yari kubise yitegura kubyara hari nijoro ibicu byijimye byagose ishyamba ryose muri ako kanya imvura yarakubye imirabyo irarabya inkuba zirakubita cyane impongo yari kubise yari inaniwe kandi ihangayitse muri ako kanya kandi umurabyo wararabije ibishashi byayo bikongeza ishyamba ishyamba ritangira gukongoka impongo nta kundi yari gukora uretse gusindagira igahunga ikava mu ishyamba yahungaga umuriro yigira inama yo guhungira hafi y'umugezi wari hirya y'ishyamba ikajya kubyarira yo no kunywa ku mazi yageze ku mugezi naniwe ifite inyota igira inama yo kubanza gusoma ku mazi mbere yo kubyara uwo munsi wasaga n'umunsi w'umwaka ku mpongo kubera ko muri ako kanya itarananywa ku mazi yumvise ikintu kinyeganyega ibumoso mu gihuru cyaraho hafi irebyeyo ibona umuhigi wafoye umwambi yiteguye kurasa impongo impongo yari mu buribwe bw'ibise n'ubundi yari ihangayikishijwe n'uko ishyamba yabagamo riri gushya umuhangayiko yikubye kabiri imaze kubona umuhigi yigira inama yo kwirukira mu ruhande rw'iburyo ngo irebe ko yarokora amagara yayo ikayahunza umuhigi igikebuka iburyo ngo irebe aho yatarukira yakubitanye amaso n'intare yikinze aho hafi yiteguye gusimbukira impongo impongo yabuze icyo ikora ibumoso hari umuhigi wafoye umwambi iburyo hari intare ku rundi ruhande ishyamba ririmo rirashya ndetse imbere yayo hari amazi hari umugezi impongo ntiyashoboraga no kwambuka umugezi kubera ko muri uwo mugezi habagamo ingona impongo yaheze hagati nk'ururimi yibaza icyo gukora byayiyobeye ari nako ibise biri kuyisya urupfu rwari ruyizengurutse naho guhungira hari hahari impongo yakaraza ubwonko ibura amahitamo na make yakora ngo irengere amagara yayo nyuma yo guhebera urugwaje yishyizemo akanyabugabo iribwira iti guhangayika nta kintu byahindura ahubwo reka mfe kigabo gupfa kose ni ugupfa reka nikuremo ubwoba mfe kigabo impongo yaratuje yirengagiza ibizengurutse byose itangira kunywa amazi nk'aho nta cyabaye muhigi abonye ko impongo itangiye kunywa amazi yaribwiye ati igipimo nyacyo ndakibonye reka nyifatirane n'uko ihugiye mu mazi ubundi nyirase agikurura umwambi inkuba yarakubise cyane iri umungana muhigi arikanga umwambi uramucika aho guhamya impongo uragenda uhamya mu mbavu z'intare intare yarakomeretse ihita irebaho umwambi uturutse ibona umuhigi itangira kumusatira umuhigi abibonye yatangiye kwiruka ngo akize amagara ye intare nayo imwirukaho muri ako kanya imvura yatangiye kugwa yankongiye umuriro yari yibasiye ishyamba nayo irazima ibyo byose byabaga impongo iri kunywa amazi nk'aho nta cyabaye imaze gushira inyota yeguye umutwe irebye ibumoso ibura umuhigi irebye iburyo ibura intare irebye mu ishyamba isanga umuriro wazimye yahise yiruka ijya gushaka ahantu heza yabyarira birangira ibyaye utwana dutatu icyarimwe aha rero harimo isomo rikomeye no muri ubu buzima hari igihe wisanga mu bihe nk'iby'impongo ukabura epfo na ruguru ibyo wari wiringiye byose bikanga aho wategaga hose zikavamo ukibaza icyo gukora bikakuyobera iyo ugeze muri ibi bihe rero akenshi urahangayika bitavugwa
hari na bamwe bananirwa kwihangana bikarangira biyambuye ubuzima umuntu akiyahura gusa icyo kwire kuzirikana hanga nuko nugera mu bihe nk'ibi ngibi ugomba kwitwara nk'impongo ukibuka ko guhangayika nta kintu bihindura ahubwo gukora impinduka bishobora guhagarika guhangayika impinduka za mbere ubu kwiriye gukora hano nizo kugenzura intekerezo zawe ibikubaho burya nta kintu wabihinduraho ibikugaragiye nta bubasho bifiteho ariko hari ikintu kimwe ufiteho ububasha intekerezo zawe niba mvuga ngo ubuzima ni 20% by'ibikubaho na 80% by'uburyo ubyitwaramo muri make ibikubaho nta bubasha ubifiteho icyashaka cyose cyakubaho ariko uburyo ubyitwaramo ibyo byo ni wowe ubigenzura ita rero ku ntekerezo zawe uzigenzura utuze kubera ko nubundi iyo uri mu bihe nk'ibi ngibi by'impongo ikintu cyonyine ubukeneye ni ugutuza iyo uri mu bihe nk'ibi ngibi si byiza kugira icyemezo icyo ari cyo cyose ufata uhubutse impongo yashoboraga guhubuka igatibika ikiruka intare igahita yisimbukira ikayifata ku gakana cyangwa se ikagira ubwoba igahita yiroha mu mazi igahinduka ibiryo by'ingono ariko yafashe umwanzuro wo gutuza nawe nugera mu bihe rero nk'ibi by'impongo ikintu usabwa no gutuza niba ubona ikintu ntacyo wagikoraho icyo usabwa no gutuza ntukagire icyo ukora ntukagire icyo uvuga uko byaba bisobanye kose nubona ntacyo wabikoraho ngo bisobanuke ujye utuza wisekere utegereze igihe ubwacyo kizabisobanura upfa kuba nta kutagize upfa kuba nta rubanza wicira niba ugeze aho imbaraga zawe zigarukira ujye wirinda guhita ufata icyemezo uhubutse kubera ko icyemezo uzafata uhubutse gishobora kuzarangiza ubuzima bwawe cyangwa se kikarangiza kigushyize mu kaga ikintu usabwa rero ntabwo ari uguta umutwe ahubwo ikintu usabwa mu gihe ugeze mu bihe nk'iby'impongo ni ugutuza kandi ugatuza bya nyabyo.